ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo imbuto zamuka ziragaragara niza kamere ziragaragara uwo ngo ubona nta mbuto zamuka afite nta mwuka afite muri we Turabashimye bakunzi ba Umugenzi TV tubashimiye ko mukomeza kubana natwe uko bukeye nuko bwije tubashimiye ko mukurikira channel yacu abantu bashya turabasaba gukora subscribe kugira ngo tujye turushaho gufatanya n'ikiganiro cyose tugezeho tugisangize bagenzi bacu niba harimo ibyabafashije abashya dukore subscribe kandi n'abasanzwe nabo courage tubashimira ko mukomeza kubana natwe uyu munsi ku Mugenzi TV dufite ikiganiro gikomeye cyane kirebana n'ibibazo by'ababyeyi n'urubyiruko ariko cyane cyane mu itorero ni ibibazo by'ababyeyi n'urubyiruko cyane cyane mu itorero itorero tuba tuvuga na bo dusangiye kwizera abadivantiste umunsi wa karindwi n'andi matorero kuko urubyiruko rwose muri rusange usanga rugenda kimwe uyu munsi rero dufite umutumire muramubona ni Chef Guide Kariboni Steven avuye Michigan uyu munsi twagiriwe amahirwe yo kuba turi kumwe nawe no kuba twaratangiranye umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe reka tugusabe udushyire mu maboko y'Uwiteka murakoze cyane reka dusime Imana Imana data twese kandi umurimyi wacu muri amasaha tugushimiye impano y'uburame utwongereye uhabwa icyubahiro amen tugushimiye rero ko uyu munsi duhuriye anga ku Mugenzi TV kugira ngo tuganire ku bibazo bigenda bitandukanye by'urubyiruko mu itorero ndetse n'ababyeyi ndakwingiza kugira ngo utuyobore muri iki kiganiro amen by'umwihariko rero nsabiye ababyeyi n'urubyiruko kugira ngo bayoborwe nawe amen kandi kirita byose twese uzaduha ubugingo buhoraho amen ngaho adukurikiye bose ubaho umugisha kandi ube kumva ikiganiro tugiye kubwirana muri gahunda nyayo maze twese tuzafashwe kandi tuzakizanywe kugira ngo tuzakomeze gahunda y'urugendo nibyo tugusabye mu izina rya Yesu amen amen murakoze cyane Uwiteka abahe umugisha ibibazo rero twateguye cyangwa se dufite ahangaha tugiye kuganira n'uyu mwene data Kariboni Steven ni ibibazo mu by'ukuri twagiye twibaza kandi tubona yuko byafekta cyangwa se bifite ingaruka ku babyeyi bigenda bituma ababyeyi ababona urubyiruko rubagirira ikintu nakwita disappointment cyangwa se rubatenguha mu musaruro ababyeyi bari barwitezeho niyo mpamvu Kariboni twateguye ibibazo bigera kuri bitandatu ntago ari ngombwa ko byose tubivugaho ariko twavugamo ibishoboka by'ingenzi kugira byose ni ingenzi ariko byibuze twagerageza ibishoboka bite wenda n'umwanya twaba dufite kuko byose bifitiye akamaro sosiyete yacu iki kibazo cya mbere kiragira kiti nirihe tandukaniro riri hagati y'umuntu cyangwa se umuntu nakwita umusore riri hagati y'umusore cyangwa se n'ukuze wakuriye mu itorero none n'umusore cyangwa ukuze utarakuriye mu itorero ubundi ubona itandukaniro ribari irihe ushingiye ku by'umwuka n'ubwenge kukubaha no kumvira cyangwa se ku ndangagaciro z'umuntu yakabaye asabwa muri sosiyete ye cyangwa se ashingiye no ku muco we umusore cyangwa ukuze ariko bakaba barakuriye mu itorero bari mu itorero cyangwa se n'ikindi cyiciro nk'icyo cy'umusore cyangwa se umuntu ukuze ariko wakuriye hanze y'itorero utarigeze agera mu byitorero mu bantu imico yabo cyangwa se icyo baba bafitiye sosiyete y'ubu ngubu cyangwa se inyungu abo bantu bitewe n'icyiciro barimo byaba bifitiye sosiyete ni iyi barakoze cyane Jacques mu by'ukuri itandukaniro ryari rahari kuko hari uburezi bahabwa aho mu itorero hari uburezi bahabwa kandi ubwo burezi bushingiye mu kubaha no kumvira uko bivuze rero aho itandukaniro riri ubundi mu migani cye cyawe cya makumyabiri murongo wa gatandatu haranditswe ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azanira asaza atarayivamo bango bihera mu rugo rero uwakuriye mu itorero yiga ibyanditswe byera ndetse akiga n'ingendo ya Kristo kandi kwirinda babiri muri we kumvira babiri muri we noneho n'ikindi cye kireze kuri ibyo kwitanga no gufasha babiri muri we bivuze ngo rero itandukaniro rihari nuko ingendo ye n'iyundi bitandukanye cyane birenze kubera ko imyumvire yahawe n'iby'umwuka yayimuyobora kandi ikamuyobora neza ku buryo bwumvikana ni ukuvuga ngo
inyigisho ahabwa nk'umuntu wakuriye mu iyobokamana ni inyigisho zimufasha kuba hanze y'itorero akabana n'abahari neza kandi bikamufasha gukomeza gukurira mu by'umwuka no mu ndangagaciro za gikirisito nk'umwana wavuke mu itorero kandi akaba umugeye inama wabo bahanze akabaha ibyabafasha kugira ngo bave mu byo bari buhanze ndetse hari n'ibintu byinshi ubona bitwara urubyiruko ibyo ngibyo rero ntago ubimusaga ahubwo agira inama ngo abandi ngo bivemo kugira ngo adazafatwa n'umutego abandi bari hanze bisobanuye ko nono akurira mu itorero ari kwitoza nk'imico ya kirisito ni nko kwitoza kuba mwarimu kuba mwarimu abagira ngo azigisha abandi ntekereza ko ari igihe itandukanye rihari kukamumegani haravuga ngo kumenya imana n'ubwenge kandi kuba mu byari kujijuka injijuke ya mbere n'umunyabwenge nuba muri itorero ariko cyane cyane uri muri kristo yesu wavuye mu byaha yego nuko turagushimiye kuri iki kibazo bivuze ngo ku rubyiruko cyane cyane rw'abadivantisi b'umunsi wa karindwi n'abandi batari abadivantisi b'umunsi wa karindwi bagakwiye kwitabira gushyira ubuzima bwabo mu gukurira mu by'umwuka cyangwa se mu iyobokamana muri rusange kuba muri kristo none kariboni niyihe mico ubona yagakwiye kuranga urubyiruko rubarizwa mu itorero urubyiruko cyane cyane kuko urazi ko nk'igihugu mu buzima bwo hanze wumva yuko igihugu cyangwa se abayobozi b'ibihugu basanzwe bigisha abaturage babo ko ngo ahazaza heza h'igihugu hashingiwe ku rubyiruko rw'ubu yego n'itorero niko bimeze cyane rwose none ubona ari iyihe mico yagakwiye kubaranga kuko imico ibihwanye na disipurine kandi udafite disipurine n'ubundi ntacyo wazageraho none nk'urubyiruko rwo mu itorero niyihe mico yagakwiye kururanga mu by'ukuri hari ibyigisho tugira akenshi nawe urabizi muri jiya ibyo byigisho tugira hari ibyo bavuga ngo kubana kumvira ni ikintu cya mbere bamutoza kuko umuntu wagize icyo kintu cyo kubaha akanumvira aba ari mu nzira nziza afite itandukaniro n'abandi ikindi guhora ukeye guhora rero ntabwo washya udafite kristo muri wowe ntibishoboka iyo ukeye rero buri wese ntaguciye mu ijambo hari umusaza wambwiye ngo iyo udafite kristo muri wowe ngo nubwo wakaraba ntuke kandi n'ubundi usanga bakubona nk'umusaza kugira ngo ukanyarara ariko uri muri kristo yesu ahora ari agasore kandi akeye bivuga ngo rero ibyo byose biramuranga kandi ikinyabupfura ntabwo kibura muri we kuko uwize ibyanditswe byera neza akakurikiza uko bivuga noneho ikiruta byose akaba afite kristo ari we umuyobora imico nyayo aba afite imico itandukanye y'abahanzi ni ukuvuga ngo uko byagenda kose imico myiza niyo igomba kumuranga imico ya kirisitu kandi iyo mico ya kirisitu harimo ubugwaneza gufasha abandi mbese ibyiza byose nibyo bimuranga birashoboka kandi biranasobanutse kuko niba wa mugani uriya musaza wavuze ngo udafite kirisito ngo niyo wakaraba ntucya byumvikane ko niyo wakwambara utaberwa kandi ukurebye ashobora kukubona nk'ingegera kuko kirisito atakurimo kuko n'ubundi ufite kirisito niwe ijuru rihamya ko ngo abantu bazajya babona imibereho ye myiza n'imyitwarire ye myiza ngo nabo ubwabo nubwo bataba mu itorero ngo ariko ngo bikabatera guhimbaza so mu ijoro yanyu ibatere guhimbaza so mu ijoro ngo rero uko byagenda kose Jacques ni ukuvuga ngo imico yacu uvuga ngo abakristo imico yabo hari itandukanye ry'ibiganiro byacu hari itandukanye y'imivugire yacu kuko nayo mbivuze imikorere yacu n'imigendere yacu n'imyambarire yewe urumva rero baba bafite ingingo ngenderwaho bakora kuri kristo yesu bakagenda bitonze batunganye muri byose bakirinda kugira ngo batabigisitaza ku bandi ahubwo bakamugisha ku bandi ni ukuri kuko n'ubundi urebye hanze amategeko ubundi ngiye mpora ndeba amategeko ya bibiliya cyangwa se ibyo bibiliya isaba abantu gukora ni nabyo leta zijya zisaba abantu gukora usanga ari amategeko asa no muri jiya nawe ubizi neza twigisha kandi na yesu kirisitu yavuze ngo ugomba kubaha abategetsi ubutegetsi ugomba kumwubaha niba nawe turavuga ngo kubaha igihugu no kubaha imana leta y'igihugu ndetse na leta y'imana niba ngo rero abo bose iyo ufite bibiliya nk'umuyobozi amategeko y'igihugu akorera kuyubaha birasa kabisa kuko n'ubundi ijambo ry'imana ravuga ngo nta butegetsi cyangwa se nta buyobozi bubaho budashyizweho n'uwiteka rwose niba ari umuyobozi w'igihugu burya imana iba yanamutunze inkoni cyane pe uwo mukwiriye kumwubaha kuko ashobora kubajyana heza mutamubereye abanyarugomo n'ibigande
ariko reka kino kibazo cyari ingenzi cyane kuri iyo mico cyangwa se imico urubyiruko rwagakwiye kugaragaza kandi rukanagaragaza itandukaniro rwaba rufite kuko ijuru risaba ko abantu batagomba kuba kazuyaze cyane cyane abo muri imisi imperuka bivuga ibyanditswe byera bihamya ko ukwiriye gukonja cyangwa se ukabira no kuvuga niba ubaye mu Kristo ukaba we wanyawe cyangwa se niba se uri mu gipagani byamo byanyabyo ureke guhagarara mu gakiza no mu byizi kandi rwose nko kubivuze mu medania ya Kristo uravuga ngo gusa ko wahindutse utarahindutse niba no kuzimira ahubwo no kuzimira burundu uravuga ngo rero bisaba kwinjiramo neza niyo mpamvu niyo tuvuga amateka urabizi urubyiruko bita ba Daniyeli urumva ko mu gihe cyabo ukurikiye amateka yawe arafite amakuru bihari kandi igihugu cyose kibakeneye atari uko warusha abandi ubwenge ahubwo ari uko warusha abandi imyigire myiza kugira kuri Kristo bari bafite umwigisha umutoza urusha abandi batoza cyane rwose bari bafite umwigisha mukuru ubereka inzira y'ubwenge kandi watojwe n'uwo mwigisha niyageze imbere y'abaperezida abona icyo abigisha hari icyigisho kiri mu ntuze mu gitabo kinamaze igihe itorero cyigisho cya 37 mu mugabane wa kabiri ni icyigisho cyereka abantu iby'ubwenge ukuna ubwenge bukenewe n'ubuhe sibyo kwibanda ku bwenge bw'isi iyo ukomeje gucukumbura muri icyo cyigisho usanga yuko ubwo bwenge ntacyo bumaze ku bwenge bwagakwiye kuba excuse me ari ibintu byo gushaka ijuru first ari ubwenge ngo bukwire ngo guhindura imibereho yawe ye none ngo niya hazaza cyangwa se ho muyindi nyuma y'ubu buzima turimo none ati none uravuze uti guhinduka utarahindutse si ukuzimira ubwo ni ukuzimira burundu byumvikane neza ko iyo uhagaze mu gakiza ubeshya urutwo n'umupagani rwindi ni kumera nk'akanyamaswa gera imitwe inye ine yo kageze kazi kwiruka cyane ikageze mu nzira enye rero birakagora ukiruka waragafa kaba kashije ndagera hano ugasanga gahagaze muri ayo mayira ugasanga rero bagafatiye aho ngaho atari uko kageze ubwo ari kwiruka ahubwo ari uko gafite imitwe inye bese ni nk'uwo ngo nawe ndaha mu pagani mu kirisitu ni ukuzimira burundu ni ukuvuga ngo rero nuhagaze muri iyo pozisiyo cyangwa se uwumeze atyo nawe azafatwa mu mutego ni ngombwa kuko ni injarajazi ntafite aho ajya hazi ntabwo we yaba ari nk'umukirisitu ahubwo aba ari umupagani masa basi ntakunda ngaho reka tunyarukire ku kibazo gikuru kuko ibyo bintu dushobora kubiganiraho byonyine n'iminota runaka kuko ni icyigisho gikomeye kirekire none ni iki ababyeyi bakwiriye gufasha kubera ko ejo hashize mu isabato umusaza yigeze abaza yarabajije ngo nibagiye ikibazo yabajije ariko cy'inama cyangwa se ubwe ni wenda niba nabyita ubwenge cyangwa se inama abasore bakabaye bahagaze mu ubu cyangwa se imigambi yabo yakabaye ishingiyeho bazikura kuri bande ni ukuvuga nko ku babyeyi babo cyangwa ku bayobozi babo ni ukuvuga ngo umusore cyangwa se urubyiruko ruriho uyu munsi rwagakwiye kuba rufata inyigisho ku babyeyi kuko ndetse ni nacyo gihe kiba ari cyiza cyo kugira ngo bige aho bayobye bahareke bagaruke bige noneho biri seri cyane igitabo cy'ubutumwa ku basore baravuga ngo umugenama wa mbere cyangwa se umucuti yawe nk'umwana ukwiye kugira nyambere mu buzima bwawe ni umubyeyi wawe urakoze none se ni iki ababyeyi bakwiye gufasha abana babo kugira ngo bazakure berekana itandukaniro cyangwa se berekana ko batandukanye n'abizi aho twagiye muri specific ari mu itorero yego abana cyangwa se urubyiruko rwo mu itorero ubwo nyine mufite mwigisha nka kurya kwa Samuel yego niki ababyeyi bari bakwiriye kubafasha kugira ngo imibereho yabo izagaragaze ko batandukanye n'urubyiruko rwo hanze niki bagakwiriye kuba babafasha turajya mu itegeko Imana yatanze kuva kera igiye mu gutegeka kwa 2:6-6 kakomeza kugeza kwa 7 uhasanga Imana yaratanze amategeko yabwira ababyeyi ati ujye wigisha abana uko ugenda mu nzira uko wicaye uko uryamye urumva ngo mbese buri mwanya uko ubonye akanya ugomba kuganiriza abana bawe ku byanditswe byera n'amateka bivuze ngo uruhare rw'ababyeyi ni uko bakwiriye gufata umwanya bakaganira n'ababyeyi n'abana babo bakabereka urukundo first urumva bakabereka urukundo uburyo utweretse umwana urukundo kugira ngo azakumve abigoye noneho uruhare rw'ababyeyi rwo bakwigisha abana bawe ubutumwa bwiza bakaberekeza kuri Kristo Yesu nkuko twavuze twatangiye tuvuga mu migani
havuga ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azanira saza atarayivamo. Babyeyi niba ushakira ngo umwana azakure afite uburere buzima, muhera kiri hasi acyonka kwa banza umwigishe, kuko rwa rukundo umwereka ari konka ni rwo agenda kurana. Binagufasha kumwigisha amaze kuba ingimbi kugira ngo akomeze kuba kurikije Yesu. Rero icyo ababyeyi uruhare rwabo nuko bakwiriye gufata ibitekerezo by'abana babo bakabyekereza kuri Yesu Kristo. Nizo byanditswe byera. Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo kugira ngo abasore bubu cyangwa se nabana na generasiyo zabakurikira bahagarare neza mu by'umwuka, cyangwa se nabo ubwabo bazamenye kwigisha neza generasiyo zabakurikira niba bizabaho, barakwiye kuba uyu munsi inyigisho bazifatira ku babyeyi babo, kandi ababyeyi babo bakaba umwanya. None se ibyo bitumye njya ku kindi kibazo kiri hagati y'ibingiye. Wavuga iki ku babyeyi batabonera abana babo umwanya bitewe n'isi duhagazemo ya none, wa mugani igaragaza kuba umuntu akano ya maso, bakaba ari ababyeyi bafite abakozi mu rugo, abana babo usanga barerwa ndetse hari bakajya kurangiza za secondaire bakisitabwaho n'abakozi kubera ko banyina nta mwanya baba bifitiye, baba bashaka ibibatunga gusa by'umubiri ariko mu by'umwuka nta kigenda, kuko nta mwanya babona wo kuganira n'ababyeyi babo. Abo babyeyi wababwira iki? Bona avuga ati babyeyi, navuga abo babyeyi hari nabavuga mu buryo bwumvikana. Niba mukenegura ngo urubyiruko rwanyu cyangwa se abana banyu bazimire burundu, ntimuzababonera umwanya. Ariko niba ubwira ngo ukenere umwana wawe nk'uzagusimbura agasigara ahagaze mu mwanya wawe agakora icyo wagombye kuri gukora ukiriho, nubwiye kubamenyereza ya mico wamenyejwe n'ababyeyi bawe, kubaha umwanya mukicarana. Kuko iyo umwana utamuhaye umwanya, hari abandi batoza bari hanze kandi nibo batoza bazabatoza nabi. Nibo batoza nabi rero azahira apfira mu nzira, namara gupfa ari wa mubyeyi we ntabwo uzabukinya umwana wawe. None si ibyo uri gushaka bizafashanye kandi ushagira ngo utegenyereze umwana wawe. Ndagira nkubwire ngo ikiza ni ukubafata umwana ukabanza uharira umwana wawe ukamuha uburere bukwiri, ukanamwereka n'inzira ngenderwaho, ukamuha umwanya mukaganira. Imana ijya gutanga iryo tegeko yari izi neza yuko ibibazo bigomba kubaho ku mwana akazimira burundu adahawe imico y'umubyeyi we. Niyo mpamvu n'umunyarwanda n'abanyarwanda baravuga ngo tugiye muri Bibiliya bavuga ngo utaganirire se nta mico sekuru yasize avuze. Niyo mpamvu ubuzima busanzwe rero umwana utaganiriye nawe yazimira, kugwa ujye unamusanga ahantu ukavuga uti se uyu mwana wa kanaka kuko utuze. Ahubwo na bya bindi wowe wirukagamo uri bizi ngo uri kumutunga, nta nubwo yazamenya n'inzira wabikoragamo wowe ngo yitunge. Ketse ahubwo niba mushagira ngo mube ababyeyi muzane urubyiruko rw'ahazaza, ariko niba ugira umugira ngo urubyiruko rwanyu zabasigarireho rube nk'uko muri uyu munsi wa none mubashakira umwanya muhereze uburere bwawe. Naho mutabahaye uburere bwawe muri murimo birica abana banyu, kandi n'umwica abana banyu Imana izabahana birenze. Niyo mpamvu mukwiriye gutaka abana banyu mukicarana nabo mukabaganiriza mukumva ibibazo byabo kandi mukabafasha kugira ngo ibyo bibazo byabo bikemuke. Ibyo nari mbajije bibaho bibashe kuko bibaho bibaho cyane, ariko bisobanuye ngo noneho kuzimira k'urubyiruko rwa bamwe na bamwe mu rubyiruko cyangwa se benshi na benshi bifitwemo n'uruhare n'ababyeyi. Yes, bifite inkomoko ku babyeyi babo, ariko hari naho ababyeyi bagira uko bakora ugasanga urubyiruko bitewe narwo runaniranye hanze ugasanga nabo bana barazimiye, ariko ababyeyi ntacyo batakoze. Ntabwo twashinje ababyeyi cyane, ariko ababyeyi uruhare runini cyane cyane kurwanya. None se hariho n'ababyeyi bagomba gushinjwa mu buryo bukomeye, kuko utangiye uvuga ati menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo ngo azarinde asaza atarayivamo. Byumvikane ko niyo bageze aho bakunanira uri kubabwira bakakunanira, kuko ibyo bintu urimo ubabwira ntabwo biba batoje mbere, ntabwo ari ubuzima bakuriyemo. Yaba yarabukuriyemo nabo ubwo baba bafite akantu k'agakeregeshwa kabacyaha mu gutinya ababyeyi babo, kandi burya biriya bintu narabibwiwe akabarabiretse cyangwa se yagera hageze agiye kugusaya burundu ugasanga asubije agatima inyuma ati nyamara narabibwiye akaba ati oh mama yarambwiye, kandi koko ibyo yambwiye n'ingaruka ari guhura nazo reka dusubire aho yambwiye. Rero ni byiza kubabwira nubwo bananira nabageze muri sosiyete yo hanze, ariko inyigisho wamuhaye hari igihe zitamuvamo, hari yagaruka rero ugasanga agarutse kuri yanama muhaye. Ababyeyi rero inama zanyu zirakenewe, nta kundi babyeyi inama zanyu zirakenewe ku rubyiruko rw'ubu kugira ngo rubashe gukomeza rukurira mu mwuka. Niba hazabaho na generasiyo izabakurikira bazagire uko bayirera bitewe n'inyigisho mwabahaye kuri uyu munsi. Iki kibazo ngiye kukubaza ndagira ngo umbwire nk'utuntu dutatu, sibyo? Utuntu dutatu twaba turanga cyangwa se ibintu bitatu byaba biranga cyangwa se bigaragaza ko umusore uyu munsi cyangwa se n'umubyeyi muri bo bombi, kuko byakagombye kuba bibaranga bombi, ko afite indangagaciro za gikirisitu cyangwa se ko muri we hubatsemo iby'umwuka.
bo icya mbere navuga Yesu iyo maze kuba uwe agwa icyo bitubunyanga mugayo haje inyangamugayo inyangamugayo kuko ubu bunyangamugayo bukutuma ubana na buri wese bikazamo ya mico myiza n'ibindi za mbuto zose z'ibyiza gusa ikindi navuga nuko umubyeyi ufite iby'umwuka iteka ryose ahageze cyangwa se umusore ahageze yifuza yuko nabasanze abasangiza kujya afite ikindi kandi imigendere n'imyambarire kuko natangiye bivuga bitandukanye n'ibyo banyamahanga buhanze mbese ibikorwa by'ibyose aba ari icyigisho ngo nibabone imico yanyu myiza bahere ko himaze so mwe ngo uko agenda uko avuga imikorere ye bigaragaza uwari wafite umwuka wera rero ntabwo ajya yihishira ntabwo yihishira agenda nk'uko umwuka bishaka Yesu Kristo yarimo aragenda murika yakubita umucyo rero ugasanga Jacques arambonye aramenye Jacques ndamubonye aramenye ngo rero wamaze kwakira umwuka wera ntabwo umuyoberwa ahubwo ibikorwa byiza biramugaragaza kuko birumvikana ntabwo yiyobora ahubwo arayoborwa nibyo ni nayo mpamvu ukomoje ku myambaro muri iyi minsi ya none ushobora kwigisha ku kibazo cy'imyambaro kikavutse ibibazo bitagira uko bimeze cyane n'imyitwarire kubera iki kubera ko urubyiruko rwa none rwumva ko rugomba kugenda nk'uko isi imeze kandi niba harimo abasesenguzi bari bakavuga se none niba bibiri ivuga ngo umurimbo wanyu we kubu w'inyuma ni ukuvuga ngo turimbishe imbere inyuma namwe bayobozi ntabwo mushinzwe kuhareba kuko buryo umurimbo wacu uri imbere arega burya Jacques murebe iby'inyuma kweri bamva ibyo bibazo rero nokora ko nyiri ibyo bibazo abantu batanga ibyo bibazo nuko batabarigishijwe n'umwigisha mukuru umwigisha mukuru iyo ahuye nawe akaba muri wowe akwereka icyo ugiye gukora ndetse n'abayobozi nabo ntabwo byabikibagora kuko bayobora abantu bahuye na Kristo aho bigorera abayobozi rero ni uko bahuyobora n'abantu binjiye nk'abajya mu isoko batazi iyo bajya ariko bamaze kwinjira zi neza inzira yarayirangiwe n'uwo nguwo yakurikiye abayobozi biraborohera urakoze cyane byumvikana ko baba batazi icyo bakora kandi ntago baba barakiriye imbaraga ihindura imitima yabo ngo babe baratojwe kubaha no kumvira bakumva ibyo babwiwe kandi bakabyubaha kuko erega burya turi ibyapa bisomwa na benshi nabara nk'inama twaha nk'abayobozi byibura nibona abantu nk'abo ngabo kandi muri bafite aho waba uri hose abantu baragaragara kandi barahari baba bakeneye kwigishwa kugira bakigishwa no gusengera nuko ikibazo gikurikira turi no kwihutira gusoza kugira ngo tudatinda muri iki gitabo cya education cyangwa se cy'uburezi kuri ipaji ya 58 hano hantu hagiye hahayira yitingura urabona nko kuri isubi ya nyuma hagaragaza ko ngo muri iki gihe cya none umurimo ngo ukeneye ngo abagabo nyabagabo ngo batagura ntibakoreshe sije ngo abagabo ngo bahamagara bavuga icyamu izina ryacu kandi bakavuga ukuri nk'uko kuri ngo abantu bameze nka Eliya rwose none ngo icyamu izina ryacu none urubyiruko rw'uyu munsi cyangwa se abayobozi cyangwa abakristo muri rusange b'uyu munsi reka tubanze dukomoze ku rubyiruko burya ibi bintu niba bavuze ngo abagabo nyabagabo batagurwa ntibagurishwe abagabo bahagarara ku kuri kwako ngo hano baravuze ngo bona ngo nubwo ijuru ngo ryamanuka rikaba ritabagamburuza ku kuri kwabo nka kwa kundi kwa Shadrake Meshake na Abednego imbere y'itanura ry'umuriro n'imbere y'umwami sibyo none urubyiruko rw'uyu munsi ni gute rwakwambara iyo mbaraga kandi rukamenya ko ari ibihe by'imperuka kandi ko imbaraga zabo zikenewe mu murimo wo kugira ngo basoze igikorwa umwami wabo yabashinze kandi bagikorane imbaraga imeze nk'iya Eliya batagamburuzwa ku kuri kwabo ni iki bakeneye kumenya bakamenya yuko itorero ry'uyu munsi ribashaka kandi bakamenya yuko iriya mbaraga bari bakwiye kuyambara ko ari imbaraga yabo yabavuzweho kandi bagomba kugira uyu munsi nk'imvura yitumba Yesu agiye gusubizwa mu ijuru yabwiye intumwa ze ati mwuka wera wamanukira muzahabwa imbaraga ngaha nubwo yari abitegereza asanga nta mbaraga bafite arabona ati mwuka wera wamanukira muzahabwa imbaraga kandi ikindi azarushaho kubibutsa ibyo nabigishije bivuze ngo rero ikintu cya mbere gikenewe ni ukwiga ibyanditswe byera kwimbika ugasoma ibyanditswe byera ikindi ukitoza kubana n'urubyiruko rw'abadivantisi umusoro kandi ribi cyangwa se ukiza kubana bafite imico myiza mizima abaguha ibitekerezo bikubaka binyuze mu byanditswe byera kwiga ijambo ry'imana no gusenga ibyo nibyo bizatuma uwo musore uhamye cyangwa se umudamu uhamye cyangwa se umusaza uhamye ku kuri kuwamenye ni uko ugomba kwiga ibyanditswe byera no gusenga ikindi kandi ukagira inshuti zikuguha ibikubaka
bijyanye n'ubuzima bwa hazaza n'ubwano n'uyu munsi wano turimo no kuvuga ngo harimo ihame ryo kumenya bo mugenda yes ryo kumenya inshuti zawe kandi ugasobanukirwa neza n'icyo ushaka kugeraho none umuntu bivuze ngo noneho utarisobanukiwe cyangwa se ugendera mu kigare cy'ubuzima uwe aratakaye n'inzimizi cyane rwose ntazamenya uko azajya mu ijuru ntazamenya imbaraga zakoresha ntazamenya n'italanto ye uburyo yayubakamo iriya mbaraga ikamuzamo kandi akayihagararaho nka nyirayo cyane rwose ko niko biri nakundi none se ubona ari iki gituma uyu munsi niba bavuga ngo itorero cyangwa se umurimo w'uyu munsi ukeneye abagabo nyabagabo ubona ari iyihe mpamvu ibyaha cyangwa se kwitwara nabi bigikomeza kugaragara mu itorero kandi barabwiwe ubu butumwa n'iyihe ngingo batubahiriza icyo ni ikibazo cyiza ni uko benshi mu itorero batarahinduka kandi benshi mu itorero bataremera kuyoborwa na Mwuka Wera rero turamutse twese dufite imbaraga mu impamvu nyamukuru mbese nk'ikibazo baje ituma ubutumwa bwiza budatera imbere nuko abagabo benshi bataramwiyegurira burundu ngo bamwihe burya impamvu intumwa zahawe imbaraga zigakomera nuko ngo bafashe imitima yabo bakayibekana n'uwa Kristo mu mana data bikamumwe impamvu Kristo yakomeraga kandi agakomezwa muri iyi si yahoraga senga umunsi ku wundi aniga neza ibyanditswe byera kandi yari Imana yaje mu isi nibwo Kristo yarakoze ibyo ngibyo twebuva twabikora bingana iki rero uyu munsi wa none impamvu ubona imbaraga zitarimo ni ukubera yuko ibihe byo gusenga byaragabanyutse ibyo kwiga ibyanditswe byera byaragabanyutse ibihe tugira n'Imana ntibike cyane kurenza ibihe tugira tujye gushaka amafaranga hirya no hino mu makampani ndetse no gushaka abandi batandukanye mu biganiro byinshi bidusenya dukenera kugira ngo tube hafi Imana kugira ngo tube bagabanya abagabo kandi bahamya uwo Kristo uwo mugabo wadukuye aho twari turi akatugira abo turi uyu munsi wa none nuko tugomba kumugira mu mero yacu impamvu rero ubona bidindira nuko umugabo ataradukoreramo twese muri rusange ni ukuvuga ngo gusaba kwacu gusenga kwacu kwiga ibyanditswe byera kwacu ntago guhamye ntago kutuzamura ngo tugeze ku rugero rushyitse rwo kwambikwa iriya mbaraga ni ukuvuga ngo dukora tumeze nk'abadakeneye iriya mbaraga ibyo rero noneho birahura na kwa kundi kudahinduka kwa nyako byo kuzibira burundu byo guhagarara mu byo udakeneye niba ukeneye kuba umugabo nka Eliya Imana ubwayo yaratubwiye ngo Eliya yari umuntu nkatwe urumva ijambo ry'Imana ngo Eliya yari umuntu nkatwe natwe twose dufite kwizera kungana kabo tukasinapi dushobora kubwira umusozi ngo ndandurwa ujye utarirwe mu nyanza ukabika bigakunda ushobora kuvuga ati ugakora ibitangaza byose bigashoboka impamvu rero nuko kwizera kwacu ari gukeya kandi uhaye Eliya izo mbaraga n'ubaracyari nawe hiruse ndetse n'abandi benshi batandukanye tuzi mu mateka ya Bibiliya abasore nka ba Daniyeli abashadaraka mishaka Abedenego abasore nka ba Yozefu abasore rero uyu munsi wa none Imana ikeneye kugira ngo binjiye mu rubuga rwo kwiga ibyanditswe byera kugira ngo abasore bakomeye bahamirize isi ya none ukuri nk'uko kuri nuko kabisa nk'uko mwene data abivuze reka dusome aya magambo na magambo afite umutwe w'amagambo uvuga ngo birasaba guhindura imyumvire aravuga ngo Uwiteka azakorana n'abantu bose baharanira kuba indahemuka mu murimo we nk'uko yakoranye na Daniyeli na bagenzi be batatu ntabwo kugira intekerezo zitunganye kandi ziboneye ndetse n'imico mbonera yo ku rwego rwo hejuru ari umusaruro upfa kwizana kw'impanuka nk'impanuka Imana itanga amahirwe kandi kugera ku nzira bishingira ku buryo ayo mahirwe yakoreshejwe amini kugera ku ntsinzi ngo kugera ku ntsinzi bishingira ku buryo ayo mahirwe yakoreshejwe hari abantu benshi bashobora kuba ibirangirire iyaba bishingikirizaga ku mana ngo kubw'ubuntu bwayo babashe kuba abaneshi kandi ngo ibahe imbaraga zo gukora neza umurimo wabo nk'uko byagenze kuri Daniel amen urumva ko byose bishoboka rero birashoboka ahuze buriya ntihari ibihangange kandi bitari bikeya bikora ibintu kandi bikavuga ngo kubw'imbaraga zacu benshi cyane cyane nk'abanyasiyanse batanemera Imana ni benshi cyane ni benshi bashingira ku bitekerezo byabo
abantu benshi batemera imana rwose ariko ubishingikije ku mana we bafite ubudahangarwa bafite naho bikura bafite uvanganzo aho bagenda bivana niyo uhagaze neza abantu bose barakuba ako se karibo ubundi mu murimo tunasoza mu murimo kuki ubundi bavuga ngo abantu b'abakristo bakagombye kugaragaza imbaraga yo kwera nyamara nababifite uyu munsi ngo bagaragaza nk'abakozi b'Imana ariko imbuto bera cyangwa se imbaraga yo kwera ikagaragara nk'ibihuhwa cyangwa se imbuto berera bagenzi babo zikabura none n'ukubereki abakristo cyangwa se mubita abakristo benshi benshi muri bakomeje kugaragara ko badafite imbaraga yo kwera nibyo twavuze twatangiye tuvuga nuvuga ngo benshi ntabwo barahindukanya kuri ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo imbuto zamuka ziragaragara niza kamere ziragaragara uwo ngubona nta mbuto zamuka afite nta mwuka afite muri we ashobora kuba afite izina ry'ubukristo ariko atari umukristo nk'urugero naguha mu gihe cy'intumwa igihe bari bamaze guhabwa imbaraga mwuka wera bakoze ibitangaza bitandukanye abantu batangira kwibaza baravuga bati se barabantu bande ko bamwe tuzi kubara abashumba byinshi barabivuga baravuga ariko bati babanye na Yesu babanye na Kristo kumbe nabo barana ba Kristo babi babonagaho uko yagendaga niko bagenda uko yavugaga niko bavuga ibyo yakoraga n'ibyo bakora kumbe nabo na ba Kristo barana nabo na ba Kristo ngiryo anshinga mu Kristo byavuga bivuze ngo uyu munsi none harabenshi bitwa abakristo ariko atari abakristo kubera ko baje bagasanga iyo njyana n'ubukristo binjiyemo kubera iki ijambo ry'Imana rivuga ngo bafite bavuga ko ari abakristo ariko bagahakana imbaraga yo kwera imbaraga zako bakazihakana yes rivuga ngo rero niba umuntu ari umukristo imbaraga yo kwera igomba kuba ari muri we kuko imbuto zamuka zigaragarira muri we utazabona izo mbuto zamuka abatarakira Kristo muri we urakoze cyane Imana iguha umugisha ntekereza ko ibi ntago tubihatira umuntu kubyemera nkuko bivuzwe ahubwo uzu ubwenge yakuramo ibimufitiye akamaro kuko ubumenyi cyangwa se no gusobanukirwa cyangwa se n'iyobokamana muri rusange ibyo ntago twese tubinganyaho ubwenge ahubwo bitewe no gufashanya n'ibyo wari ukeneye ugira ibyo wumva cyangwa se ushingiye no kukuri kwabyo bikaba byagira icyo bikungura rero bavandimwe inshuti zacu ngaho nahanyu kandi urubyiruko cyane cyane ni mwe imbaraga z'itorero ni mwebwe mwabwirwaga ibi birabareba cyane twibutsa n'ababyeyi akongera guha umwanya abana babone kubigisha kuko niba muri kugenda musaza mukeneye urundi rubyiruko ruzaza rugakora ibyo mwari murimo ndetse no kurenzaho kuko hariho ibyo mugenda mwibuka mugasanga mwaratakaje umwanya mukabona mutabona n'imbaraga zo kubikora kuko igihe cyabataye ngaho nimutoze abana banyu kuzabihagararamo neza ndetse barusheho barenze ku byo mwakoze kugira ngo umurimo abantu bawukwakwanye vuba kuko burya ngo ibisarurwa birahari kandi ni byinshi ariko abasaruzi bakaba bakeya ngaho nimutoze abana kujya muri icyo kibuga bagende babikore vuba vuba hasigaye umurimo usoze twitahire mu izina rya Yesu amen amen karibu ni ngahongera udushyire isengesho rigufi maze tubone gutandukana warakoze nyakubahwa ku magambo meza udusangije muri amasaha ari twebwe tuyavuze ntabwo ari twebwe ahubwo ni wowe yadusangije izina ryawe ni ryera wagucyubahira amen fasha urubyiruko fasha ababyeyi fasha igihugu muri rusange twese uduhe uburezi bukomoka kuri wowe kandi duhe kukubaha no kukumvira kugira ngo nugaruka twese uzaduhemba kuzatura muri yasi nshya amen uzaduhe uhoraho ngaho ubane natwe twigishe kwiga ibyanditswe byera no gusenga ku Yesu umucunguzi wacu amen amen murakoze yego nabo